Dore ibintu byagufasha kubaho ugengwa n'amategeko ya zahabu. Ikintu cya mbere, kwishyira mu mwanya w'abandi. Jya utekereza imimerere abandi barimo maze wishyire mu mwanya wabo. Ikintu cya kabiri, kugira abandi impuhwe. Iyo ugerageje kwiyumvisha uko abandi bamerewe byagufasha kugira icyo ukora ngo ugire icyo ubafasha. Ikintu cya gatatu, jya wirinda kugenzura abandi. Muri kamere umuntu ntabwo yishimira ko hagira umugenzura. Dore ko umuntu yaremanywe umudendezo wo kwitamo ikimunoge. Bityo rero, iyo ugerageje kugenzura undi usanga bimubihiye. Ikintu cya kane, kumva abandi. Abantu benshi bakunda kuvuga ariko ntibakunda kumva. Bityo niba uganira n'abantu, jya wirinda kwihari ijambo cyangwa kumva ko ari we kampara ngo uvuge abandi batavuga. Jya utega abandi amatwi, wumve ibyo bavuga. Ikintu cya gatanu, jya witwararika mu gihe utwaye ikinyabiziga. Ubuzima bw'abantu ni ubw'agaciro, bityo jya ugerageza kubahiriza amategeko y'umuhanda ngo udatera impanuka. Jya wirinda kubona ko abandi batwaye ibinyabiziga aribo bari mu makosa. Ikintu cya gatandatu, jya wirinda urwikekwe. Jya ubona abantu mu buryo bushyize mu gaciro. Ntugahinyure abandi ngo ubasuzugure bitewe n'uko bateye. Jya ubabona nk'ikiremwamuntu. Ikintu cya karindwi, irinde guhora unenga abandi. Iyo wirinda kunenga abandi bituma ugirirwa icyizere ndetse ukaniringirwa muri bagenzi bawe. Bituma ugira amahoro mu mutima mu buzima bwawe. Ikintu cya munani, shaka ibintu bikwibutsa. Kubera ko turi mu buzima bukomeye, bituma duhuga tukibagirwa gukora ibintu by'ingenzi mu buzima bwacu. Urugero nko gusura inshuti zacu, gusangira amafunguro n'abavandimwe ndetse n'ibindi. Bityo rero ushobora gukoresha calendar, stick note, reminder, ibikoresho bya elegitoronike byibutsa abantu, bityo bigatuma wibuka gukora ibintu by'ingenzi mu buzima bwawe. Ikintu cya cyenda cyatuma uba ugengwa n'amategeko ya zahabu, jya wirinda kwihorera cyangwa kwirwanirira. Biratugora cyane iyo hagize utubwira nabi, natwe twihutira kumwishyura. Bityo aho kumubwira nabi, jya umusubizanya ineza cyangwa wicecekere wigendere. Ikintu cya cumi, jya witwara nk'umwana muto. Ntibivuze ko uzaba umwana, ahubwo bivuze ko niba umuntu agukoshereje mubabarire. Abana ntabwo bagira inzika. Ikintu cya cumi na rimwe, jya ugerageza kunguka inshuti. Niba uri muri bisi, gerageza uganire n'uwo mwicaranye. Niba ufite imodoka, niba bibaye ngombwa ubona bikwiriye, hari umuntu ugusabye lifti, ushobora kuyimuha. Icyo cya nyuma tugiye gusohorezaho cya cumi na kabiri, jya wihatira gufasha abandi. Ushobora kuba utunze ibintu maze ukaba ubona ntacyo wafasha abandi, ariko si uko bimeze. Reba imyambaro utacyambara uyitange. Niba watetse ibyo kurya, aho kugira ngo hagire ibisaguka mu bimene, nta byiza niba ari abantu muturanye uzi ko bakeneye ibyo kurya, ushobora kubibaha, waba ugize neza. Turababwira ko ibitekerezo tumaze kukugezaho twabikuye mu gitabo cyitwa Becoming Your Best, cyanditswe na Schellenberg, akaba ari umunyamerika. Niba ari bwo bwa mbere wadusuye kuri channel yacu ya Niyonzima Emile Official, turagushishikariza gukanda ku nzogera. Ushobora gusharinga iyi video ku nshuti zawe. Ushobora kuduha comment. Wakoze, turagushishikariza ubutaha kuzagaruka kugira ngo uzongere ubone video nziza nk'iyi. Mwakoze, mugire umunsi mwiza. Bye.